kuko hari ibintu biba byaragiye mu mitwe y'abantu Amerika Israel undire de Dieu sur terre bumvaga ko Israel Hamas nta kintu yayikoraho kiriya gitero bakita ngo ni terrorisme cy'Hamas abantu benshi bamaze kubona gukunda kumwanzi wa Amerika umenye kutariho kumukunzi wa Amerika umenya kutariho. Turabasuhuje mwese tubahaye ikaze. Imbere yacu dufite Dr. Rusa Bagirishya, tugiye kugirana ikiganiro cyihariye kitwerekeza mu rasirazo rwagati. Reka dutangire ikiganiro cyacu. Dr. Rusa Bagirishya, reka dutangire tubasuhuza. Mwiriwe neza, muraho? Mwiriwe. Yego. Ndizera ko meze neza. Bisaba. Yego. Turashaka ko utuganiriza ku kibazo kiri mu rasirazo rwagati, ndavuga ni hagati ya Israel ndetse na Palestine muri rusange, ariko by'umwihariko ikibazo bafitanye na Hamas. Kuri ubu amakuru mashya ni uko hashobora kubaho ibiganiro. Ibi ngibi wari waratubwiyeho mu biganiro byacu biheruka. Utubwira uti ibiganiro birashoboka ko intambara imaze ukwezi kurenga, ntabwo bisanzwe ko Hamas rwose yabikirezisita imbere ya Israel. Ukatubwira ko mu mboni zawe ubona ko ibiganiro bishobora kubaho ndetse impande zombi zikumvikana. Ibyo wavuze niho biri kugana? Ibyo Imana yababwiye mbere mukanga kunyumva. Kuko hari ibintu biba byaragiye mu mitwe y'abantu Abanyafurika byatugiye mu mitwe Amerika Israel undire de Dieu sur terre. Donc bumvaga ko Israel Hamas nta kintu yayikoraho utabarenganya, kuko historiquement urebye mu histoire Israel yigeze kurwana n'ibihugu bine, yigeze kurwana na Ligue Arabe n'ibihugu bine iminsi itandatu, irabitsindwa iminsi itandatu. Yego. Indi ntambara yayiguye gatoya n'ikipuru muri 1973, ariko nayo irayitsinda. Irwana na Hezbollah, ariko Hezbollah iranakomeye gusumba Hamas, nayo iza kuyitsinda ariko yo difficilement. Ariko ikintu mba mbabwira mwagumye kumenya, ibintu birahinduka, ntabwo ibintu bihora uko byakabaye. Imbaraga urazifite uyu munsi, ariko ujye menya yuko utazazihora. Ibintu biriko biraba muri iyi myaka si ubwa mbere bibaho. Higeze kubaho empire yari yarigize igitangaza yitwaga empire Rome, yari izi yuko ari tout puissant, ikaba izi yuko empire yari ibangamiye imwe yari ikomeye, nayo ni empire yo muri Afurika, Carthage. Birwana mu myaka icumi itsinze Carthage, yumvaga nta yindi izayitsinda ku isi. Ariko kubera amarakini bari bafite, ubwenge bwabo ntibwari bwinshi, geografi ntibabametirizaga, ntabwo bari bazi ko hari iyindi empire ikomeye cyane yitwaga empire celeste cyangwa empire mongolo zazikomeye mu Bushinwa, hari empire nk'enye hariya hejuru, izo ntibazitagaho. Ariko empire bamaze gutsinda Carthage, mwumvaga nta kindi kintu cyabakoraho, mwumva ko bazategeka isi yabo nyine, isi uko bayibonaga. Iyo si bavugaga Amerika ntiyarimo, harimo Afurika na Aziya n'Uburayi gusa. Igitangaza, yaje gutsindwa na Empire Ottoman, yari irwanije imyaka 136. Riba kurwana n'abantu, umuntu murwana imyaka 100 mu by'ukuri uba wumva ko uwo muntu ataza gutsinda. Yego. Na Isirayeli rero yashyizwe hariya na Amerika muri 1948, mu gihumbi kimwe magana cyenda 1948, ibaho ku mbaraga, ku bufatanye na Ogusida yose ya Amerika, Ubwongereza, tututu. Yego. Ibigihangange Pruta bayishyize ku butaka bwa Palestine. Ibigihangange bakora uko bashoboye mu kuyiporoteja, bariya barabu bagenda babadiviza, babaha amafaranga, basubiranamo hagati yabo, ku buryo Isirayeli rwose yumvaga ari itakurwaho, namwe akaba ariko mubizi. Ejo bundi rero
iyo Hamas mwitwa ngo ni ubu kiriya gitero bakita ngo ni terrorisme cy'Hamas kubera iki bakita terrorisme Israel yifata Hamas buriya ni nka prison prison ya Silver Israel yifata imbaka yose isa naho ifunze umuntu ashatse kwiribera ari twa terroriste yego ni abanyaburayi bose bavuga ba terroriste n'abanyafrika natwe tukabikiriza gutyo ariko mu by'ukuri sibyo umuntu ashaka kwiribera ari twa terroriste gute terroriste ni wowe wamutwaye ubutaka bwe waje ugafunga ugafata igihugu cye ubundi terroriste yakagumye kwitwa Israel kuko bariya barashaka kwiribera Israel nayo bagumye kuri iyindi terme peut-être twayita no kwihagararaho no ni defensive nabyo nayo si terrorisme ariko bari abagira amagambo mabi twibutagombye kugira nta terrorisme muri Hamas nta terrorisme muri Israel bamwe arashaka kwiribera abandi arashaka kwidefend hanyuma icyabatangazaga mwumvaga ikise igomba Hamas izayimara burundu burundu nabwiraga ntibishoboka ibyo bintu yego ni kwatubwiye rwose nabishoboka kuko hari uko Amerika iri kuratakaza imbaraga niko hari izindi mbaraga zivuka kuko iyo ibihugu ubona hari ibi bikindi gihugu kibihagaze hejuru gikuru ko gishoboye kigakomeza imbaraga zacyo nkuko nabubwiye Empire Ottoman kugira ngo irwane itsinde Empire Rome irwanije imyaka iriya myaka barwanaga niko yubakaga izindi mbaraga nayo kugira ngo irwane uyihagarareho igeraho irusha uyirwanya imbaraga ukuri uyirwanyagira kumva ko afite imbaraga ari utashobora kumukoraho nawe ugenda uzamura imbaraga afu kugira ngo ube igire sirivi ushobore kubaho na ubu isi imaze kubona nange nyita isi abantu benshi bamaze kubona gukunda k'umwanzi wa Amerika umenye kutariho k'umukunzi wa Amerika umenya kutariho gukundana na Amerika nta se fatal urangiza nabi bishatse kuvuga iki bwana Dr. Rusa nge sinda none se wunywa kuba umwanzi wa Amerika ntubaho kumukunzi wa Amerika ntubaho ubwo se nindubaho aho ngaho ndumva ari imvugo ijimije irimo ubuhanga bwinshi dusobanurira ndashaka kubwira ko Amerika ntawe ikunda nta nuwo yanga ni inyungu zayo iragukunda ku nyungu zayo zirangira nta zirangira urava none se ibihugu Amerika yakuye byose by'abanyishuti leba Iraq Iraq nibo bashyizeho Saddam Iraq y'abanyishuti ya Amerika ubusa ari hehe ni n'abana mwishe igihugu Amerika yakundanye nacyo ntikice n'iki Ben Laden uriya papa we n'ufite ya Bush père cyane Ben Laden wafashije abanyamerika gusenya Uburusiya ubusa ari hehe Bin Laden yahoze ari inshuti ikomeye na Amerika na Somalia ni inshuti za Amerika niho bayishimye kuki se birangira nabi kandi nakubwiye ko ntawe yanga nta n'uwikunda iyo ni inyungu ireba gusa none se mu minsi ishize bitari bya kera mwumvaga ivuga ikirene gute Amerika ivuga ikirene gute neza ubusa iracyayivuga naze ndeba uriya mu president Zelensky wa Ukraine ejo bundi ibinyamakuru byo mu Burayi bisa nkaho biri kumukina ku mubyimba bamwise ngo ni indashima kuko yari kuvuga ngo intwaro bamuha ntabwo zihagije yifuza ko bamuha izindi ubwo titre y'inkuru yaravugaga ngo yari mu Cyongereza basa nkaho bashyira akadomo agatangaro nako akabazo bavuga bati se uyu mugabo koko imbunda aracyaza ikeneye cyangwa ubwo barazimuye nyinshi ahubwo ntagashimbo ubwo nicyo bavugaga yuko buriya none Amerika ishobora kuba yaramutereranye buriya umuntu nk'ubu nkubwiye ndeka ndaguteranya na Olivier kubwire ko ngukunda nzajya nguha intwaro utire Olivier mu Rwanda nawe ntiyicaye mbagukunda ukunda ikintu nakora nahagaragati yanyu nkareba ikintu cyatuma mutarwana kuko yirwa n'umuntu ntabwo duteranya ngo wadukize yego nabakize kuko yirwa n'umuntu mwese muratakaza
kuri abantu uburusiya urwanda na Ukraine barapfa ku mpande zose ariko no bari abantu igituma rimwe na rimwe tutana kwiga sitwe twenyine umuntu avuga ati tuzafasha Ukraine ubwongereza bwa bivuze na America tuzafasha Ukraine kugeza ku mwikrinie wa nyuma iryo jambo rirahagije kugira ngo wumve uwo muntu gahunda ze kugeza ku mwikrinie wa nyuma n'ubwo iki ku wa nyuma nyine agiye gushira mu mwuka niko mbyumva ubwose Ukraine ufasha ni iyi niko bavuze yego ubwo nundi yabonaga ko abanyekrinie bazashira kugeza ku mwikrinie wa nyuma ibyo ni binange numvise namatwi yange no navuga nti bwa wundi bari abantu nabo mujya mwibaza ngo bazi ubwenge nta mu politisi wagumye kuvuga ikintu nk'icyo wabikora ariko ntubivuge nuko uvuga iki ntabwo bari bakeneye umwikrenie bakeneye Ukraine uko bari ikrenie ni pivot geopolitique ni amplice ni stratégique niba bashaka guhangana n'Uburusiya Uburusiya kubwa ka Ukraine bituma Uburusiya wa feble none ugiye mfite Ukraine Uburusiya mba mbufite mu maboko yanjye donc umwikrenie si ngombwa Docteur, ibyo twahereye tuvuga wenda reka mbikonfirme mu kana yandi gusoma kuri ku binyamakuru mpuzamahanga mbona ko Israel na Hamas dono bamaze kwemeranya amasezerano yo kushyira intwaro hasi cyangwa se yo guhagarika intambara ndetse ku ruhande rwa Hamas bakarekura imfungwa z'intambara 50 mu gihe ku ruhande rwa Israel bakarekura abanyepalestine 150 aya masezerano cyangwa se uku kumvikana ni agreement araza gutangazwa bidasubizwaho mu masaha 28 no kuvuga ngo ubu tuvugana ejo uyu munsi turi ku itariki 22 ejo ku itariki 26 nibwo bazabitangaza ku mugaragaro hanyuma rero mu gutangaza ayo masezerano nibwo baza guhagarika imirwano pause in fighting mu minsi 4 day pause in fighting ariko Israel utegetse bwa Tel Aviv bwavuze ko nibyo koko amasezerano yasinywe ndetse na operasiyo zo mu kirere ndetse no ku butaka zigomba guhagarara muri icyo gihe nyine bagiye gutangaza ku mugaragaro ayo masezerano ngira ngo ibyo twavuga no dushidikanya biremejwe kudasubirwaho amasezerano bayasinye n'intambara imirwano igiye guhagarara ariko no mu gihe cy'iminsi ine ndashaka kubaza iyi minsi ine irarangira mugire barwane cyangwa biragenda bite mu buriza ntabwo baza kurwana ibyo bintu narakubwiye objectif nuko Palestine ibigihugu Palestine irabigihugu ibyo birangira Palestine bayigihugu kandi biri mu nyungu za bose no muri na Israel nuko iyo umuntu yemera iyo umuntu ari ohogeye iyo umuntu ari ahoga hari ibintu atabona ariko Israel nayo kuva nuko nababwiye nti intambara tuyivuze ubu ngubu kandi ihoraho Israel nayo nubwo itishimiye guhora mu ntambara yego Palestine n'ibigihugu nta ntambara izasubira kuba n'ibigihugu bakayisubiza teritwari zayo nta ntambara izasubira kubaho icyo gihe imaze kuba igihugu yego igatera Israel yabikoze ikosa rihanwa na Charte des Nations Unies kuko kirazira kwagiriza igihugu kiri souverain ariko Palestine ntabwo iri souverain kwitera nta kosa ubukoze nubwo ko Israel gutera Palestine nta kosa bagikoze Palestine nta kindi ikeneye souverainete ibaye souverainete barayibona barayibona gute do barayibona batayibona Israel nayo izagumfusha abantu buryo intambara izakomeza ibi rero bivuze ko nkuko bivuga ni baramuka babonye yo souverainete bivuze ko intambara ihagarara burundu bakongera bakaba nk'abavandimwe si ngombwa ngo bavandimwe ariko barubahana ikindi kintu abantu bakomeje kugenda bibaza kuko twanabigarutse mu biganiro byacu biheruka aho secrétaire général cyangwa se umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye Antonio Guterres agize ati ibintu biri kubera hari ahantu ntabwo ari ibintu bikwiye amahanga cyane cyane abanyaisrael n'abandi bafite ijambo rikomeye basa nk'aho bamutunga urutoki ariko bisa nk'aho birangiye noneho ibyo yifuzaga ko haba amahoro habaho kumvikana
ndakeka noneho ijambo rya Antonio Guterres ryemewe yumvikaga yavugaga ibyo atazi yavugaga iby'ubumuntu ntiyarazi ntazuwakorera ntaziwona uko imeze harimo abantu bataziwoni ibyo yavugaga nibyo umuntu wese niko yavuga ariko Oxide ntiyabyemeraga buriya nka buri uzarebe ntashobora kubisubiramo ariko uyu munsi yabisubiramo ubu ngubu na BRICS yahagutse BRICS yavuze iki bashobora kuba ari nibyo bafite inama y'imba uyu munsi cyangije kuri ibyo ngibyo bashobora kuba nacyo gituma ubona bakoze ibyo ngibyo ubu ngubu nakubwiye impamvu iyo umwariye wawe umuprotegiteri wawe atangiye gutakaza imbaraga ugomba guhindura imyitwarire Isiraheli ntabwo yakomeza iyo myitwarire kandi ibona imbaraga za Amerika zigeze irabona Iran ukuntu imaze kuzamuka irabona umubano wa Iran n'Uburusiya hanyuma irabona Amerika ahantu imaze gutakaza utagiye kure reba kuri Siri ibona uriya umuperezida ntabwo ubasha kwabaho ariko duri yagumyeho Isiraheli nayo kamwe barasa sabana ahubwo urebye nabi ibyo bishobora gutuma na Netanyahu arangira manda irangira burundu ndabona niba Qatar yabigizemo uruhare kugira ngo ibahusize impande zombi Amerika ndetse na Misiri urakeka ko kuba byanyuze muri Qatar muri Amerika no mu Misiri Hamas yabateze amatwi ikabumva neza bura nta kintu kirimo kibyishye nyuma Qatar ubundi yari ari wa Amerika ariko ari ikintu bita civilisation nabara bose ngo niyo nzira nziza Qatar wenda yabafashije kugira ngo ibumvikanishe ntabwo ari yabumvikanishije gusa ntabwo Qatar ifite iyo capacity ariko wabonye ko abara bose habaye coalition n'uburusiya ahubwo uburusiya bushobora kuba burimo bwabigizemo imbaraga kuko navaga yagiyeyo none Isiraheli ubona kuri menace izarwana Wagner bishoboke ko ari byo n'ibiriya bihugu bindi yego kuko ibyo bavugaga Egypte ntabwo iri puri Isiraheli uretse ko nta gitangaza kirimo Egypte n'igize kuna na Isiraheli nandi gusoma hano kuri ni ikinyamakuru cya BBC live bari gukorera bariyo ariko akenshi BRICS ntabwo bakunze kuyandika nagira ngo twigarukire kuri BRICS BRICS nayo yaba yabigize mu ruhare cyane iyo inama bagiye kugira ni topic niyo ngiyo Isiraheli kandi BRICS biriya bihugu bitandatu biriya bihugu bisanzwe biriho bitanu na biriya bitandatu byemerewe ejobundi birajya muri iyo nama kandi harimo na Arabia Saudite yego Arabia Saudite irimo na Iran irimo na Ethiopia na Nigeria ni byinshi aho nago Isiraheli yemeye kwicara hasi nyuma yuko yumvise ko Iran ngejo yakoze teste gisasu gikomeye cyane ntabwo ni ukubwoko bwacyo ariko ngo yarakigaragaje ntabwo ukeka ko bwaba ari ubwoba Israel yagize kubera Hezbollah na ubwoba Iran gusa n'ubwoba bw'ibyo byose nkubwiye ubundi Israel kwiratungurwa yarizi yuko Iran ikintu igiye gukora ikorwa ishoboye ikakisabota ntigikorwe yego none ubu ngubu Iran ifite ibintu yakoze n'Israel itazi yego na Amerika itazi baranforjije sekirite yabo ku buryo bakora ibintu abandi ntibabimenye yego na zira drone Iran yajyanye muri Ukraine nizo bikorera drone kamikaze nibo bazikorera yego Iran iri avance muri tekinolojikema ku buryo Israel itayiri imbere tugatse kuri BRICS muri tuzi ko ari bloke nyine y'ubukungu ije mu by'intambara gute ntabwo ije mu by'intambara ni politiki intambara ni politiki intambara na politiki zibitandukanye gute ntabwije mu by'intambara BRICS ije muri politiki kuko ni organisation politiki na ekonomiki en fait politiki na ekonomi sont des jumeaux ntabwo kimwe kigenda ukwacyo aho rero BRICS ije nka politiki kubwira Israel iti mwitware gutya abantu bashobora guhita bumva BRICS yari yibereye ku bijyanye no kureba ukuntu bashyiraho ifaranga rije kurwanya idolari rya Amerika cyangwa se bije guhangana ku isoko bakumva bagiye mu by'intambara yo muri Israel bakibaza bati ntabwo bagiye mu by'intambara none se ari abasirikare bazanye ntanga bazanye ni inama ni politiki intambara na politiki ikomeye na politiki ntabwo uzasomye la de la guerre intambara ni politiki ikomeza
muri iki gitabo Art de la guerre bavugamo ko ubukungu na politique bimeze kimwe intambara na politique na economy byose babiri kumwe babikumwe ako sambwe ni docteur ubundi hari politique yabo na economy hari ibishoboka cyangwa hari ngizi intambara zero ni geopolitique uri geopolitique ni economy none se niba turwanira frontiere niba turwanira amabuye ahanaha bivuze ko iburi intambara ifitanye isano n'ikibazo cy'ubukungu yego cyangwa se habari cyo cy'ubukungu bashaka gukemura cyane icyo bita influence urumva hari kugira ngo we puissance kugira ngo we puissant ugomba kugira influence muri i eshanu zitegeka isi influence ni ya gatatu hari usushaka influence niba u France uri kurava muri Afrika butaka influence bwa rufite niba u Burusiya n'ubushinwa bushaka ku France butakaza influence muri Afrika n'ugira ngo butakaze economicema butakaze mu politikema ndongo muri i eshanu zitegeka isi influence ni ya gatatu izindi wazitubwira tari habunda zabwira hari e information yo yambere yakabune intelligence cyangwa sindi gituma utavugana ushobora kwita na imagination ya gatatu ni influence ni ya gatatu nakubwira ya kane ni image kwerekana bon iyo ngiyo ijyanwa na ijyana diplomacy werekane ko ibintu byawe byose ari byiza werekane ko ugifite isuku wikani ko yohanye nta violence hari hari droit de l'homme nta urengana nta fungira nta ufungwa image ibihugu ibyo hanze bikakubona ukutari ubu kumva abantu bose bari kuvuga ati muri America bimeze gushyana atari nako bimeze niba bica birabura buri munsi ntihagira ubimenya cyane c'est ça l'image ikajya mu mitwe y'abantu ya gatanu ni intricularity kwinjira mu muco wawe ndashaka nko par exemple no kugira ngo America ibe puissa itsinde na gere forward hari elema inye yari ifite harimo na critique donc niho uri ya brezis cyavuga ati ninde cyita triple la critique chinoise ah cyita triple la critique russe ah peut-être tiers monde ariko a critique africa iri atira les prix Nobel, les bonnes universités. Naho wajya muri utarije no muri grandiose, nice Coca-Cola. Donc naho c'est attractif quand même. Naho biri hasi nice Coca-Cola ntabwo nta kindi wabona abantu banwa Coca-Cola ni benshi. Yitwa America. Donc ni abanyamerika. Abanyamerika na Nike ni abanyamerika yego donc urabona ko abantu bose uzasanga bambaye Adidas bambaye Nike banwa Coca-Cola ariko si critique chinoise nta muntu yatira na ari puissance économique c'est ça urumva niyo ya gatanu intricularity kugerageza abantu kuba adapta kuri critique yawe c'est ça nicyo twapfuye muri Afrika badeje critique yacu tumva tugomba kwadota critique ya oxida iyo umuntu umeze neza ngo abaho nk'abazungu uvuga nk'abazungu wambara nk'abazungu ugenda nk'abazungu c'est ça numva izo i eshanu nizo zitegeka isi kintu kinangaje no kuna information yariza ku mwanya wa mbere information none se niba muri Afrika muri Amerika kugira CIA ni iki niba kugira KGB cyangwa FSB ni inzego z'ubutasi zibazakoza akazi kazo neza kimwe washobora intambara batsinda udafite amakuru ntibishoboka wanatirwa utabizi niba Iran uyu munsi ishobora kurekura igisasu kikagera muri Israel kikagera Tel Aviv Israel itabizi nubwo ko information ya Iran iri hejuru niba France nane gutera Niger bashatse kwica perezida wa Burkina Faso inshuro eshanu batamugeraho baze ngo nukubera iki nukubera information ya y'Uburusiya baga ya makuru udafite information ntabwo wabaho
niyo ya mbere muri zo iyo ya mbere ni mu kuyobora isi yego ni nabyo use wa ari umuturage njye numva avuga mu binyamakuru mu kinyamakuru cya leta public broadcaster IRBA umunyamakuru umuturage ntazi aho akomoka niba ari mu karere kahe ariko akunda kuvuga ngo kicyambere ni amakuru ubwo nawe wasanga yabivumbuye information ni ingenzi okay burya n'ibihugu byose usanga na business ziri muri information nka urebye nk'amafaranga Amerika itanga muri FBI cyangwa muri CIA ni menshi cyane igituma na budget militaire y'Abanyamerika iri hejuru cyane kuko bashora amafaranga menshi muri CIA no muri FBI cyane ya kabiri iyi warutubwiye ni gihe haryo nyubukije ya gatatu ni ubuka influence imagination cyangwa intelligence cyangwa imagination nicyo kimwe buri bifitanye isano no kubariza amashuri menshi bifitanye isano no kubariza kaminuza bifitanye isano no gusoma ibitabo iyo intelligence ni iyi no intelligence d'abord ni intelligence ni naturelle ni ne hanyuma ibindi ni connaissance bon mfite intelligence ariko nkagira na connaissance ni byo bitabo soma na amashuri niga ariko ntiwabigira udafite intelligence dushobora kuba turahage nawe dufite ibitabo bingana ntituzabisoma kimwe ntituzanabyumva kimwe cyane byubwa nibyo dushobora no gusoma igitabo nkabyumva mu buryo bwanjye ahubwo none gisoma kuko intelligence nayo ufite cyangwa se nacyumva ukumbura nicyo kimaze cyane anaba bitunze benshi nzi batajya oya n'abantu none si nimwiga n'abantu mwese munganya ubwenge se hari aba bambe n'aba banyuma oya no kuba bambe se mushora kurangiza amashuri ugasanga n'uwakurushaga kurusha ubwenge kuko afite connaissance utigize kuko ibintu byose niwe kwigisha mu ishuri nibi ibituvuga mu ishuri twigisha ibingana gute hari byo badashaka kutumenya nk'ibi by'iwabo cyane nagurugero nta na rimwe uzajye muri mvuge kuki uzajye muri histoire y'u France urebe nta uzasanga bakubwira bataille de Vétia iyi dufite ejo bundi nayifeshe le 18 novembre le 18 novembre iyo bataille ni iyi Vétia aho Napoléon atsindiwe muri Haiti ntabyo bakubwira yaratsinzwe yatsindiwe muri Haiti Napoléon yatsindiwe n'ubwa mbere ntiyasubiye no gutsinda Napoléon Bonaparte nibyo atsindwa n'abirabura ishiki fiasco itazava mu mitwe ya France itakwi kuva no mitwe y'Abanyafrika ku bwa rubwa mbere igihugu cy'abirabura kibone independence ku mbaraga kuko Haiti n'abirabura 99% kwijana nabirabura 99% kwijana na 92 n'abakongore n'ababenino kuko bavuga n'igifaransa bavuga igifaransa ni France yari ni France bagiye ari abacakara iri Haiti nari yari yu France afite niyo bambuye niyo bafashe nyine batsembye abanyamerika ikaba iya mbere yari iya mbere ku isi muri exportation y'isukari isukari yakozwe nande n'abirabura abo beninois n'abakongori ni bene wacu hanyuma barwana le 18 novembre muri 1803 batsinda Napoléon ariko ntushobora kubona muri histoire ya France no mashuri twize ntabyo batwigishije wigeze wiga tu servirite na rimwe cyane jaje ke disaline anise revolution française none se nk'icyo kintu twaye tukomojeho cya intelligence nk'umwana uri kutwumva wo mujene turi muri wa mujyo umwe wa pan-africanism nk'umwana wo mujene uri kwiga mu ishuri ni iki yakora kugira ngo iyo intelligence ye yiyongere ugira inyota yo kumenya nta kindi ufite intelligence il faut avoir le soif de savoir kubera udafite inyota yo kumenya ibyo bakubwiye birahagije wabonye diplome ikindi ni iki ariko ni ukugira inyota yo kumenya ikindi ubwo nkiri akana gatoya yitangira umwaka wa mbere wa secondaire umwungeri wanjye yarambwiraga ati bibe principe buri mugoro buri munsi ujye ugira ikintu gishyashya wamenye buri mugoro bapfana icyo bakwigishije ku ruhande ati nusoma n'igitabo jya ufata dictionnaire ntukumve ngo wumvise phrase hari amagambo utumvise ngo yareke byose ubimenye donc kugira inyota yo kumenya nicyo abanyafurika dukwiye kubwira abana bacu bagira inyota yo kumenya iyo inyota ya mbere gusumba iyo kunywa
inyota yo kumenya ibyo bituma ushakashaka na wundi kurinda ibyo yakubwiye ibyo ntacyo uzapfaramenya ibyo uvuga nibyo nanjye ndemeranya nawe kuri icyo ngicyo amasomo yo mu ishuri ntago bahagije bisaba no gukora guhozaho nawe akagira ikindi wongera no kuri icyo ngicyo cyo kuvuga ngo ikintu nibura ku munsi agira ikintu wongeraho nanjye ibyo ndabyemera kuko nibura ushobora kuba atari buri munsi ariko nibura mugira unako kagira nibura havuye ahugeze aho ndemeranya nawe aho ngandi kuri iya kabiri urumva imisengera amatsiko yo kuri izo iya eshanu iya gatatu yo wayitubwiye ko ari influence yo irumvikana ntabwo nayigarukaho ahubwo iya kane ni image image nayo ndumva ntayigarukaho cyane kuko wayisobanuyemo gakeya biranahura wenda nyigarutseho gake cyane birahura image akenshi tukiga mu ishuri ry'itangazamakuru bajyaga batubwira hari isomo twi ani theory ni theory bajyaga batubwira yitwa ngo publicité et propaganda aho ngaho niho nshaka kugira ngo mbihuze kuko nabyo ni science iri ku ruhande ikoreshwa n'ibihugu bitandukanye uretse n'ibihugu bitandukanye n'amakompanyi y'ubucuruzi menshi arabikoresha kugira ngo isura yawe cyangwa se ishusho yawe uko yanze igaragara ibe yagaragara neza kurushaho aho ndashaka kwibaza ibi ngibi ubutegetsi cyangwa se igihugu runaka cyabikoresha kikagera kuri pouvoir runaka kitaba kidafite ibindi cyane oya izo ikoresha no zigomba kujwa role zose ariko na iyo sifite hori juani ni cyane niba afite image mu par exemple yo kuna inzu Rwanda ntarageramo siko na rusanze ugira tendance nabe bisese bagira tendance yo kuzi wanyu yes mfite image nziza mfite image nziza nanye ndajya kubanda ndajya gukora muri kira gihugu wenda no guce mu ijambo gake uranyibukije hari abantu shutse zanje bahunze 1959 bajya mu bigo by'amahanga ariko kera bakira abana bagiye babwira bati u Rwanda ni igihugu gitemba amata n'ubuki yano umuntu yarambwiye ati nge naje mu Rwanda nziko nzajya nywa amata ameneka aho ngaho nyina temba amata n'ubuki kuko iyo image ni très important ego ni très important none nawe waje uzi ko ari igihugu cyiza cyane kubera iyo image iri hanze u Rwanda nabikora neza dushobora n'amafaranga menshi muri iyo image ariko hari n'ibindi u Rwanda rwakoze donc igikorwa panafricanisme nkakuriya muri 2013 ntabwo nari mu Rwanda bakuye amaviza ni igikorwa cyiza cyane mu Kinyafurika cyiza cyane ku buryo kera nko kujya muri Angola byari bigoye na Nigeria byari bigoye bagomba kubanza kwandika lettre d'invitation bikagugora pe kasa nko gusaba viza mu bihugu by'amahanga yahubwo bigoye gusumba nibyo ariko u Rwanda rubikuyeho muri 2013 bahise barwigana no babikuraho urumva rero ni ikintu cyiza u Rwanda rwakoze ubundi ni ikintu cyiza nabo zemba n'abari kurushima hari raporo yasohotse igaragaza ko u Rwanda ni igihugu cya gatanu muri Afurika gikora visa habanza ibihugu nka Gambia Seychelles sinibuka n'ibindi byo kugera muri ibyo bihugu Nayire Maurice ego ibyo byose uko ari bitatu byo ibihugu byose 54 bya Afurika byemerewe kujyayo nta viza n'imwe babasabye Nayire Maurice mu barayigaruye gusa ntibakugura ushobora kwisabira no kuri ukigera kuri apone arrivo ukigera ku kibuga cy'indege u Rwanda narwo hari ibihugu nka bingahe byo byabanza gusaba viza ntago nzi impamvu ariko ibihugu byinshi biturutse hirya no muri Afurika biraza hano mu Rwanda rwose bakabiha viza for free nta kibazo ni intambwe rwose nziza u Rwanda rwateye mu buryo bwa panafricanisme dukwiye gushimira abayobozi byaranshimije nari hanze ariko byaranshimije cyane okay iyo ni image hanyuma ikindi kintu akomojeho ni ikijyanye n'umuco ni interculturalité niko wabyise interculturalité umuco se nawo ushaka kugira influence mu butegetsi cyangwa ushaka kugira nyine iyo nayo ishaka kuza muri ni gute umuco wawe usobanura ko ufite imbaraga mu butegetsi urugero kugira ngo umuco wawe
byaba byiza abantu bose batabintu. Sorry. Abantu bakunze umuco wawe, abantu bakunda ibyurya, ariko uzi kujya mu gihugu ukarinda kugenda utwaye ibyo uzarya, gute ibintu bariya baryaje sinabishobora. Icyo gihugu ntabwo wagikoreramo. Igihugu gifite umuco udakunda ntiwagikoreramo nawe. Ntiwakwibuza no kukibamo. Icyo reka tukire ko banagisobanuye utanga n'urugero. Hari ingero watanze zifitanye isano na nuko Ubushinwa usanga imico yabo itari imico y'Abashinwa, ugasanga itari interese ku Banyafurika. Nanone ukaduha urugero ugasanga Abanyamerika imico yabo, kuko akenshi usanga Abanyamerika n'Abanyaburayi dushaka kwikomporta nkabo bitewe n'iyo influence bafite y'umuco. Ngira ngo umuco ntabwo nagarukaho, ni ikintu gikomeye cyane. Kandi nkatwe ubwacu bitewe nuko twakuze twiyumvamo cyane Amerika n'Uburayi, ariko Ubushinwa nubwo bwaje nyuma biragoye ko nzambara ishati y'Umushinwa cyane ndishuduti. Rero ni ibintu babigoye. Utirikirete ni naho bagize ya gatanu irakomeye cyane. Okay, ni ikintu gikomeye cyane. Hanyuma rero reka twigarukire hano mu Burasirazuba rwagati. Ako kara kanyuzemo nabwo n'ubumenyi abantu baba bagomba kumenya, ntabwo tuba tubayobeje ahubwo tuba tugira ngo bagire ubumenyi bwinshi. Hanyuma hano muri Israel no muri Palestine hari hashize igihe kinini cyane nyine abantu bavuga bati iyi operasiyo yo ku butaka no mu kirere ya Israel iraza kubohoza izi mfungwa cyangwa se aba bantu bafashwe bugwate babarirwa muri za 200, ariko ku ikubitiro bemeye ko bagiye kurekura 50. Ndashaka kwibaza kuki uratekereza iki kuba Israel yemeye kwicana ku meza amwe na Hamas? Urabona atari intege nkeya za Israel akabura gutsinda kwa Hamas? Kuba intege nke birashoboka, cyane se no kuba ari intege nyinshi ahubwo. Izo nizo mbaraga ziruta izindi. Imbaraga zo kumvikana ni imbaraga zisumba ku Rwanda, kuko aho barwaniye imyaka 60 ntibigeze batsinda, kuko iyo batsinda ntabwo bagiterwa, kandi ntibashobora kumara bariya barabu ntibishoboka. Ubu nibyo bibazaga ngo bashobora kubamara abo ntibishoboka, ko batashoboye gufungura izo mbohezi. Hamas ifite nakubwiye ko iyo umuntu ari menace aranforce sekirite ye. Hamas yaranforce sekirite yayo ibintu batazi. Nuko barasa bagendaga bari bazi ko bamara, ariko basanga bafite amakave ari inaccessible, uburyo kuyajyamo nabo barisika gupfa amatineri. Kandi bari abantu bicana nabo bambere batinya urupfu cyane. Bari abantu bicana batinya urupfu cyane, batinya gupfa. Bari abica abantu batinya gupfa cyane. Iyo umwisere numwe apfuye ikibi gitangaza mumva bashize, kandi hapfuye abarabu igihumbi nta kibazo. Na somari mu gutsinda Amerika byagenze gute? Bafashe Abanyamerika bishi babazirika ku modoka inyuma babagenda bakurura mu muhanda. Amerika bose bahita bataha, batura n'itiye ko ntawe uzasubirayo. Bariya abantu babicanye nibo bambere batinya gupfa. Yego, uburyo Isirayeli kwica kwemera kumvikana na Hamas ahubwo n'ubugabo ahubwo ntibigize ubugabo ahubwo kuba yabaho. Yego, kwihaya amahoro izabihaya amahoro igihugu cyayo. Nibwo ubugabo gusumba ibindi byose. Yego. Hari ikindi kintu abantu bakomeje kugenda bibaza kuri iki kibazo cya Israel. Hari ejo hari umuntu twa turi kuganira arambwira ati iyi ntambara ubundi twe tuyirebera mu buryo bwa politiki, ariko buriya we yabihuje n'ibintu by'amadini, akavuga ko Amerika ubwo Amerika iyo tuvuze Amerika n'abaporoso n'andi madini afishamikiye ku baporoso, ndetse na Islam irimo barabu. Ndamubwira nti se kiriza gatolika yo ntabwo ibonamo? Arambwira ati oya, ati wigeze ubona ari ikibazo papa agera n'abarabu? Ati sagenda buri munsi akasomera misa. Ati ariko perezida wa Amerika cyangwa se n'irindi dini aramutse agiye hariya mu bihugu by'abarabu, ibyihebe ntibyamumerera ntibyamworohera. Ubwo abise ibyihebe ko nyine bakunze kubita abateroriste, abantu bo muri Islamic State n'abandi bafite imyemerere ishingiye ku idini ya Islam, ashaka kugaragaza yuko ikibazo kiri ku idini ya Islam ndetse n'imyemerere yabo y'abajihadiste, abateroriste, aba bose
Amerika ishaka kubarwanya nyine inyuze hariya muri Israel. Ibyo ngibyo tekereza iyo ntawihuriye na gatoya. Amerika ntabigendera ku idini. Naho barahira kuri biriya ntibabyitaye. Amerika urabonye n'abapolisi gute? Biden ni umukatolika. Akinidi ari umukatolika. Biden ni umukatolika n'umupolisi gute? Ntabwo yagendera ku idini. Obama yari umuyisilamu. Ntabwo yagendera ku idini ibyo bintu. Ibyo bintu ni sinzo muri ko murabikura. Iriya ni intambara geopolitiki. Nubwo abashyize Israeli hariya ko ari kugira ngo bashobore kwexploita Paul Shuria nta kindi. Abanyamerika. Yego. Ni intambara geopolitiki. Ntabwo ntahuriye n'idini. Ntabwo n'idini. Na Israeli si idini. Israeli ni idini nyabaki. None se ntabwo ubona ko nyine bashaka kwegera nyine iyo minoriya ariko bagamije nyine guca intege abantu bagendera ku mahame y'idini ya Islam. Abantu bagendera ku mahame y'idini ya Islam se babaca intege gute? Gute se? Bakeneye peteroli yabo. Ntabwo baca intege. Arabie Saoudite isaba Islam se? Iran isaba Islam se? Biriya bihugu byinshi isaba Islam. Babaca intege. Kubaca intege ntege. Igikuru nuko bumvikana bakabaha iriya peteroli nta kindi. Kandi barayibaha. Hari undi muntu witwa Fidel Wizeye akunze ku ni umukunzi wawe akunze nyine kugira byinshi akomanta mu biganiro tugirana tukiri kuri iki gihe yaravuze ati turibuza kumenya umuyahudi ni nde ese uri umunyapalestine we ni nde kuki abayahudi bakunze kugaruka cyane mu mvugo z'aba bantu ubwo yavuze umuyahudi nkeka ko bashaka kuvuga abantu muri Israel kandi tuzi ko muri Israel hari ubundi bwoko niba ntibeshye uyu muntu wamusobanurira gute kugira ngo twumve ko bamwe baruta abandi bakaba ari hasi oya abayahudi bari ubwoko hari abayahudi ni izina na operation ebyiri abayahudi b'idini hari n'umuryango w'abayahudi batavuga uri sekreti babwiye imiryango y'ibanga kuri tuvuga abariminatisi na turatuvuga abaframaso abariminatisi n'abaframaso ni abarutichairiti abarukifela ibintu bitavugwa bitamenye n'abayahudi bari uwo muryango w'abayahudi baho none akaba n'abayahudi ku idini umuyahudi ku idini ni judaizime ntabwo ari ngombwa ngo ube muri Israeli nawe ushobora kuba umuyahudi nani kuko muri Israeli n'abarutodokisi nkuko ushobora kuba umurutodokisi uwavuze ati papa nta birimo papa ntabwo abarutodokisi ntibemera papa no muri tipi n'abarutodokisi n'abakristo ariko abarutodokisi ntabwo bemera papa ibyo rero ntaho bihuriye muri Israeli hari noneho hakaba abayahudi ubwo ntabwo abayahudi b'idini n'abayahudi b'umuryango abayahudi b'umuryango tubyihorere kuko ni ibanga ariko abayahudi b'idini babaho hakaba noneho n'abayahudi rero ba tribi tribi kuko muri Israel hari 13 tribi benshi bavuga 12 bavuga 12 ariko ni 13 kuko abana ba Joseph Ephraim na Manasse bakoze tribi nabo havuye mu tribi mu bana ba Joseph yindi ya 13 Joseph uyu wari umugabo wa Maria Joseph uyu waje kuza kurira muri Egypte yego tribi 13 tribi y'abayahudi yari imwe muri izo 13 igituma bayivuga cyane siyo bavuga abayahudi ku idini nka judaizimu kuko hari idini bitaga judaizimu kuko tuvuga isilamu kuko tuvuga kirisiyanizimu nibyo badatandukanye rero none kuko na Israeli y'uyu munsi iriya bashyizeho ntabwo ituwe n'abajifu abafite iyo dini y'abajifu si tribi ndavuga judaizimu ni 76% ku ijana hakaba mizirima 18% ku ijana hakaba nabo ba orthodoxi hari n'abandi bakretsi bita ntazi cyane bita ngo n'abasiriyake ibintu nibyo katolike n'agrimo katolike oya erega ntuzi orthodoxi akenshi bafitanye isano na katolike yego n'abakretsi hanyuma rero aba bariyo ndumva nta mukatolika haba hariya muri Israeli nta numwe nicyo nagiye kubaza nti aba bariyo ndumva naho bahuriye n'ubwo oya etini y'abayahudi oya etini y'abayahudi no bashobora kuba barimo muri abo ngabo mu bwoko bw'orthodoxi ubwoko bw'abayahudi yego bashobora kuba barimo mu orthodoxi bashobora kuba barimo kuko abo bayahudi ari tribi n'abantu bemeraga Yesu n'abantu bemeraga ikintu kimeze nka kirisiyanizimu ni kuko no muri Etiyopiya nibo kandi nabo n'abarutodokisi barimo ariko ntibarenga 5% ariko barahari ubwo icyo nshaka kumenya aba bayahudi twumva ba kera atari abangaba bari
muri Israeli iki gihe bivuze ko batakiriyo ntago aribo bariyo hariye oya hari nakubwiye ko ashobora kuba bariyo bake cyane ariko kandi benshi bari muri Afrika bari muri Ethiopie bari muri Mali bari muri Mali barimo benshi yo bita tribu bita abadani sinzi bakwiriye Afrika yose bakwiriye Afrika yose ubwo birahura na byandi ugeze kutubwira ubushize nibyo tugenda tugarukaho ngo buriya abanyaisraeli nabirabura barabirabura nako oya ibyo ngibyo simva n'umuntu wabitindaho none si hari umuzungu wavuka muri ya desert hari umuzungu yizavuka mu hotel nka buriya nabirabura nabirabura aba bari yose ko bafite uruhu rwera barasinzi nakubwiye ko n'abayahudi ku idini bavuye i Burayi bariye abinjiye n'abarusiya n'abatiriki ibi rero birahura n'ibyo undi mugabo witwa Rwamapere yatubwiraga ku munsi w'ejo atubusobanura ko nyine ibyo uvuga birahura neza avuga ko abanyaisraeli ba kera mu myaka 200 ari imyaka irenga 2000 nyuma ko bahawe kiriya gihugu na Roni kuko Roni yakibahaye ubwo twavuga ko ari Amerika ari akarengane kakura abanyepalestine kuko abanyepalestine babirukanye ku butaka bwabo nubwo wenda amateka bandashaka kugaragaza ko bahoze hari ari wabo ariko yavugaga ko aba baje kwatuzwa na Roni ari Amerika bigize mu ruhande ndetse na Roni noni ntibahuri na Amerika nyine Amerika ikabutaka ku ngufu ibi yirukanye abanyepalestine ntabwo babirukanye hari hanini baragabane habaye partage habaye plan de partage muri 1947 bareba ahantu babakatira batwe birukana abandi hari hanini nuko bazanya abaliberiya bakuye muri Amerika bagashyira muri Liberia nuko bazanya abirabura bakuye mu Bwongereza bakabatuza muri Syria yabone haba hari ari hanini bakabashyiraho batari kuko igihugu ntabwo abantu bacyuzura haba hari igice bashobora kugenda bagashyiramo population ikazagenda idevelop ibyo bintu biba bitangaje hanyuma tugarutse ku mateka y'abanyaisraeli ndetse n'abayahudi muri rusange kuki ubwoko bw'abanyaisraeli 13 nk'uko bivuga ariko abayahudi bakora bagaruka cyane mu makuru nuko abayahudi ya judaisme ni dini uko babyitiranya kuko abayahudi uko nakubwiye na matribu menshi ariko babita abayahudi kubera judaisme nuko iryo dini reka nkurugero muri Ethiopia muri Ethiopia hari abayahudi abayisraeli benshi barahari ariko hari uzumva abantu bita sinituma abantu bezita gukora abirabura none se Ethiopia n'abazungu si abayisraeli si niba Menelik de ari umwana wa Salomo Menelik de ari umwuzukuru wa Salomo ntiyirabura gase Menelik gusa ariyo mafoto ye arirabura ako kirage nta mafoto yaba nta foto igihe muri Ethiopia hari amaprotire bakuraga na Salomo ubwo yarishushanyaga amaprotire yarahari Menelik de amafoto yarahari hanyuma Menelik anyway ntabonye amafoto ye ariko Menelik de amafoto yarahari kirage amafoto yarahari kuri Menelik de iriya ntambara ya mbere ya Ethiopia amafoto arahari n'amavideo arahari hanyuma hakaba abafarasha muri Israel n'abayahudi ariko kubera idini bakite bari bafite idini ry'abafarasha ariko ubu ni abayahudi hakaba n'abandi bita bita Isirayeli n'indi tribunayo bose bava mu rusi donko ntikirage nta mipaka yari hari cyane nk'igihugu kimwe yego hanyuma wenda tugana ku musozo ndashaka kumenya ubundi hari abavuga ko nyine abirabura aba abanyaisraeli cyangwa se abo twita abayahudi bashobora kuba bari no kuri uyu mugabo w'Afurika abanyaisraeli ubwoko bwa Isiraeli bashobora kuba bwarakwirakwiriye hano muri Afurika bakaba ari no muri Afurika hakaba harimo n'abo banyetiyopiya abo banyemari n'abanyarwanda ngo bashobora kuba barimo we bari henshi kuko haba ikintu cya imigrasiyo hari ababyeyi n'iki gitaka se twese twavaga ahandi bashobora kuba bari mbese abantu benshi abantu bose ntibavuye muri kariya gace muri koridor Afurika bagenda bakwiragira isi yose muri kuri isi yose yavuye muri koridor Afurika mu ihembe rya Afurika bivuze ko no mu Rwanda ashobora kuba arimo abanyamisiri abanyayisraeli ndetse kuri iki mu minsi zitabo kuko ari abantu nkamwe si muri gituma mubashyiraho importance nicyo kibazo abanyafurika dufite isi umuyisraeli ni igiki n'umuntu n'umunyafurika nkawe
kuba tuye muri Israeli. Israeli si igihugu cyarimwe se nabo n'abagereki bazimo cyabagaho ni province ni Egypte ni Misiri cyanye Ekemet bakaseho province bayita izina ngakuri bafashe kuwe bakayikura kuri Iraq umwe kwitiye n'umwirakiye ubutandukanye buti.